Yes, turabasuje cyane rero mwe mwese bakunzi ba Razo TV show. Tubahaye ikaze rero muri aya makuru y'igitondo kuri itariki ya 18 z'ukwezi kwa kane 2024. Tugiye kumanuka tubageze rwose mu bice bigiye bitandukanye mu rasirazuba bwa Kongo, aho n'ubundi ibintu bikomeje kugorana cyane. Turaje tubabwire ko muri Rwindi hakomeje kuba deployment, bagiye kuzana abasirikare benshi cyane barimo kuza begezwa hanaho bitazakanya bayonga kugira ngo barebe ko baza kuba bataka Irwindi ku buryo bukomeye cyane. Dore ko Irwindi rwose yakomeje kunanirana inshuro nyinshi cyane bayataka, ariko byakomeje kugorana. Twabonye kandi ahandi mu bice bigiye bitandukanye byasake, n'ubundi harasa naho haramukiye utuntu tw'udutera ushuma, aho ibintu bishobora kuza kuba bikomeye mu masaha makeya cyane ari imbere. Turi kubona mu bice bigiye bitandukanye birimo nko ku gasozi ka Kasingamutwe, aho bashobora kuza rwose kurwana ku buryo bukomeye cyane. Gusa muri iki gitondo biracyagaragara ko umwuka w'intambara urebuze kwirirwaho kandi ukomeye cyane. Ndaza kukubwira ko mu materitwari n'ubundi agiye atandukanye arimo za Rucuru n'ubundi naho bikomeje kugenda bisa naho intambara ziribuze kwaduka mu masaha ari imbere. N'ubundi bunaganaho ngiye kugaragara igitwaro cya Rutura, aho bafashe ibitwaro ku munsi w'ejo biremereye cyane, ndetse yewe n'into zose bakaba zijyanye ku cyicaro gikuru cya M23, aho twakwita Bunagana muri Rucuru. Ubwo rero ndaza kwakira mugenzi wanjye muri studio kugira ngo aze kumfasha kuba tuyasasanura tuyabagezaho cyane rwose. Kuri mikoro ya mbere ndi Clovis, kuri mikoro ya kabiri ni Bwana Yedi n'ubundi. Twaramutse muri aya masaha kugira ngo tubagezeho byinshi bitandukanye. Ni igitondo cyiza kuri bamwe, igitondo cy'imiriduko ku bandi bagiye batandukanye. Uyu munsi hari abasirikare n'ubundi ba FARDC bamaze kuba bapfa mu gitondo cyo kuri uyu munsi mu rukerera. Ibyo rero byabaye mu masasu yarasiwe n'ubundi hano muri Rwindi. Muri Rwindi nyuma y'uko hari ku deployingwa n'ubundi abasirikare bagiye batandukanye baje kuba abaharasa mu masaha y'urukerera, bagiye barasana amasasu agiye atandukanye. Amasasu rwose abantu bagiye babona ibishashi byayo kugeza muri aya masaha bisa naho bimaze gutuzamo gake bitewe n'amasaha abaje kuba barasirwaho. Abasirikare ba FARDC baje gutungurwa mu buryo budasanzwe, ni ambush hano mu basirikare n'ubundi ba deploying waga ahangaha muri Rwindi. Hari byinshi bitandukanye, ingabo za M23 zikomeje no kunguka abandi basore. Ibyo byose ni ibyo tugiye kubabwiraho. Ubwo nizere ko nawe waramutse neza ngo tubagezeho byinshi. Meze neza, urumva ko rwose turimo turaturagurika muri iki gitondo. Imyoka iba kiri yose, furisheri ziba zikiri zose. Nizere ko nawe rero uyu mugoroba rwose wagenze neza, nta kibazo waje kubugira. Yego, mugoroba rwose wagenze neza, nta kibazo naje kuba ngira. Ni nayo mpamvu nshima Imana muri byose tugenda tunyuramo. Ubwo nanone nshima ko hari abagenzi bacu, abantu bagiye batandukanye bagiye barokoka n'ubundi muri intambara ya iri kubera n'ubundi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho ibitwaro binini n'ubundi M23 yagiye bifata, ndetse yewe n'abandi bagiye batandukanye n'izindi ntwaro bagiye bazana nshyashya n'abandi batawawe na M23. Ubwo urumva ko kwiyongera kwa M23 cyangwa se gukomeza kurwana n'insinzi no gukomeza gutsinda ku rugamba, nibyo bituma abantu bataha, abaturage bataha, bamwe bari baragiye kure. Ibi rero biri kugenda biba n'ubundi mu Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko amahanga arebera, ariko amahanga agenda bivuga, ariko ntacyo gukora bifiteho. Urugero ni nk'umuyobozi wa UN Tulk, uyu nguyu ari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu nguyu ashinzwe ibyo guharanira uburenganzira bwa muntu, ariko mu by'ukuri uburenganzira bwa muntu bwangirikira mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ayo yose turayababwira. Muri Goma n'ubundi naho hakomeje kuzanwa icyitwa noneho BM nshyashya. Hari BM bari kuzana rwose baguze mu gihugu cy'u Burusiya. Izi ngizi zazanwe muri Goma ku rwego rwo kwirinda ko M23 rwose ifata uyu mujyi vuba na bwangu, bitewe n'uko bari kumva ko rwose isaha n'isaha bagenda bafata uyu mujyi. Ni amagambo aherutse n'ubundi no gutangazwa na bamwe mu binjiye muri M23 barimo Jean-Jacques Mamba wahoze akuriye UPDS mu ba diaspora, ndetse n'abandi bagiye batandukanye barimo Colonel Inanga. Ibi
rero byateje impagarara rwose mu mitima y'abayobozi ba Kongo aho ubwo babwabishe bari kugura intwaro nyinshi cyane kugira ngo baze kuba rwose birinda ku buryo bukomeye ariko sinzi ko bari buze kuba barizista M23 kugira ngo uyu mujyi n'ubundi taza kubiwinjiramo abaturage bo n'ubundi baraye bafunzwe bazira imyigaragambyo ariko turabona ko n'ubundi banze kuva kwizima ikigaragara cyo nuko n'ubundi bazaruhuka ruko uyu mujyi ugarutsemo amahoro cyangwa se ubashije kwigarurwa na M23 ubwo rero tugiye kubageza ayo makuru yose icyo musabwa rero namwe mwabantu mwe no kudushyigikira mukanda kuri subscribe mukore kuri likes cyangwa se ikimenyetso cy'urukundo muze kuba mutwandikira ibitekerezo byanyu muri comment muze gukora kuri subscribe no kukazogera notification kugira ngo ujibone amakuru burayo wakozeho iyo tukire kuri amakuru hitubibona no yabona mu wambere n'ubundi ubwo rero tunasuhuza abakunzi bacu baba dukurikiranye bari mu bice bitandukanye by'u Rwanda nko mu ntara zose ndetse n'umujyi wa Kigali bose tubahaye ikaze twiyegereje abari hirya no hino mu bihugu bitandukanye cyane cyane bidukikije birimo ibyo muri East Africa Africa muri rusange twikoze i Burayi Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi bihugu byo ku yindi migabane bose twabasuhuje yego twikoza mu bice bitandukanye n'ubundi bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo reka duhere n'ubundi ku miriduko idasanzwe nyuma yo kongererwa ibitwaro ngira ngo murabibona ko ibitwaro ari byinshi byamaze kuba bigaruka n'ubundi biza mu mujyi wa Goma ibitwaro bishya bya BM bigiye kuba bikoreshwa n'ubundi kuri uru rugamba ni M23 iri kugenda ibaganza ariko ingabo za FARDC zigatekereza ko ibikoresho ari byo bakeneye kugira ngo batsinde urugamba ariko mu by'ukuri n'ubundi dukomeje kugenda tubona ko ibikoresho ntacyo bivuze imbere ya M23 bamaze kwitegurira urugamba bakomeza kurwana barwanisha amaraso yabo kugira ngo Kivu ya Majyaruguru ndetse na Kivu yepfo zibe zitekanye ni M23 ikomeje gutanga ubutumwa kuri Felix Antoine Tshisekedi aka kanya rero kugeza magingo ya amasasu yavugiye n'ubundi muri Rwindi ahangaha hari ingabo nyinshi za FRDC n'amasasu yavuze mu rukerera mu masaha ya saa 9 saa 8 aho ngaho havuze amasasu n'ubundi nk'iminota 10 yihuse ariko kugeza magingo ya n'ubundi hatuje byaje kumenyekana ko umusirikare umwe wa FRDC yaje kuhagwa ndetse yewe muturage umwe yahakomerekeye yahise ajyanwa na M23 bajya kumwitaho bari uyu muturage we ngo yarahunze rwose yarahunze mu basaha y'ijoro kuko yacunganaga na wazalendo kugira ngo bataza kuba bamukorera bya mfurambi uyu nguyu yarari kuva mu bice byafashwe na FRDC birimo FRDC yerekeza n'ubundi muri Rwindi kuko yumvishe ko hatekanye ibi ngibi rero bikomeje kugaragaza ko abaturage bishimiye M23 iyi mirwano rero yabaye mu masaha y'urukerera icyo gihe abantu benshi baba batarabyuka ariko benshi baba bumva ibiri kuba rero ibishashu by'amasasu n'ubundi nibyo byerekanye ko iyi mirwano yahabereye muri Rwindi bitewe n'uko hari kuzanwa abasirikare benshi ba FARDC biratekerezwa ko hashobora kuza kuba iyindi mirwano nubwo M23 n'ubundi byiteguye neza imirwano yo rwose bitewe n'uburyo turi kubona izi deployment ni bimwe mu bigaragaza ko n'ubundi Kongo yanze kuva kwizima ko ishobora kwataka anytime cyangwa se igihe cyaricyo cyose gusa n'ubundi nk'uko tubizi izi ntare za sarambwe zihora ziri maso zihora ziteguye urugamba aho waturutse hose aho umwanzi yaturuka hose bari tayari ubwo rero baturagiye muri mu bice rwose bigenzurwa na M23 mukomeze rwose gusubiza umutima mu gitereko kuko bari tayari mu bice bya sake bigiye bitandukanye muri iyi teritwari ya Masisi naho urugamba rushobora kuza gukomera aho bita za Kibumba ndetse no mu bindi bice bikunda kuberamo imirwano n'ubundi bishobora kuza kwibasirwa ariko cyane cyane urugamba rushobora kuza kuba n'ubundi mu bice byegereye hafi n'uyu mujyi wa Goma biri muri sake ariko byegereye hafi y'umujyi wa Goma kuko tubona ko bashaka kuza kuba barinda uyu mujyi wa Goma ubwo rero baraza kwataka M23 muri ibi bice bizengurutse Goma kugira ngo barebe ko bayisubiza inyuma itaza kuba imerera nabi cyangwa si bataka muri uyu mujyi wa Goma anytime ariko sinzi ko bizashoboka ubwo rero reka turebe ubundi afa
Kabande cyangwa se General Nyarubwana we araza gutangira akazi ryari uyu munsi se araza noneho kumanuka ku rugamba k'abantu bafite amatsika benshi abantu bafite amatsika benshi ariko mu makuru naje kubamenya nuko mu nkengero z'umujyi wa Goma hashobora kuza gukoresha afande Nyarubwana kugira ngo barebe ko yabafasha urugamba kuko basana bari gutsindwa cyane ya ibyo ngibyo biri gukomeza bizanwa n'ubundi n'abawazareno ni bafite ubwoba bwinshi kugeza amaginga ya kuba abawazareno bari gutinyura urugamba biraterwa n'ubundi n'aba basirikare ba FARDC bakubiswe n'ubundi ku munsi wejo bakubitirwa mu bice bitandukanye n'ubundi bya Republika na Demokarasi ya Kongo aho ahano muri Sake niho bakubitiwe byatumye rero bagira ubwoba abawazareno batangira kwisabira ko nubwo bahawe imbunda nshya rwose afande Nyarubwana yaza akabatabara akaba yaza kubakorera mu ngata iyo ubwo rero n'abasirikare n'ubundi bimbwa bamaze kuba badiployingwa bazana bavanwa muri Afghanistan bazanwa hano n'ubundi muri Republika na Demokarasi ya Kongo ibi rero byavugishije benshi byatumye abantu benshi bikanga baravuga bati aho umuntu yananiwe hagiye ikigiye kubishobora n'imbwa ibyo rero byagiye byibazwa ariko abantu bagenda bavuga agaciro k'imbwa ndetse bagenda banagaruka ku ubushobozi izimbwa zifite ariko mu byukuri nge sinemeranya nabo burya imbwa n'imbwa afande Nyarubwana ntago musuzuguye ariko mu byukuri ntago ijana ku ijana yaguha ibyo umugomba cyangwa se ibyo umukeneyeho nk'ibyo wowe umuha rero bisaba kumwitaho cyane bisaba kumuha ibyo akeneye byose kugira ngo arwane uru rugamba ariko mu by'ukuri Felix Antoine Tshisekedi wenda ibyo yatekereje wasanga hari igihe bizagera bikamuhira ariko mu by'ukuri afande Nyarubwana ntagateye ubwoba izi ngabo intare za Sarambwe ntago bateye ubwoba kuko nubundi ibi byagaragajwe na Bwana Sultani Makenga uyu nguyu General Sultani Makenga numwe mu bagabo bagiye bakunda kugaragaza ko ntakika ngo bafite kuri uyu mugabo nubundi wa abakuri aba bagabo bazazana nubundi afande Nyarubwana ku rugamba kuko bamaze kugaragaza ko nubundi abashyamba barayamenyereye M23 irayamenyereye ikindi gikurikira icyitwa kurasa cyo barakimenyereye kandi abasore bahari nubundi barwanisha amaraso yabo bitewe no guhanganira umutekano w'igihugu bashaka rero kugeza amagenga nicyo gitumye barwana uru rugamba ibyo rero akomeza agenda avuga ko ibyo ari ibigaragaza ko umutima wabo ushyize wose n'amaraso yabo n'umubiri wabo byose biri kugamba bagomba kurwana uru rugamba batirwanishije batazatsindwa batazahagarara na rimwe niyo mpamvu badateye ubwoba na afande Nyarubwana ushobora gutinya na urugamba kiruka burya afande Nyarubwana ashobora gutinya urugamba kiruka iyo yumvise uramutse unakoze hasi ubundi ku busanzwe nk'izo tubona hano mu Rwanda zisanzwe iyo ukoze hasi irirukanka gusa zira wenda zifite itandukaniro ariko njyewe ubundi zisanzwe zimenyereye ko zidakoreshwa mu buryo bwo guhangana n'amasasu ziriya mbwa zisanzwe zimenyeye mu gusaka ibisasu ntabwo zimenyerewe mu kuza ku Rwanda kuko nta mbwa ya resist isasu ntabwo bibaho ntabwo wayipima isasu ngo rwose igaruke cyangwa ibeho ubwo rero n'ubundi ntare za Sarambwe kuri tagati yazo tuzi zitajya zihusha iyo bitsa one man one bullet none ubwo ishobora no kuza kwiyongeramo one bullet one dog isasu rimwe n'imbwa birashoboka ko yaza kuhapfira ntago izi Nyarubwana zigomba kuresista imbere y'intare n'ubundi ntare ihora ari umwami w'ishyamba wa mugani ntare ari umwami w'ishyamba baraza kumucika gute ntekereza ko uru rugamba FARDC isa naho yarutsindwe kuko gutekereza kuzana imbwa hahana niwe abantu none se imbwa niba bagiye kuzana imbwa ibi bikoresho bari kuzana byo biraza kumara iki ntekereza ko ibi ngibi ni ugutsindwa ku ruhande rw'ingabo za Tanzania ndetse na Felix Antoine Tshisekedi ariko mu by'ukuri reka twitege ko ibitekerezo bye nabyo bishobora kuza kuba byiza reka tubyitege rwose ariko mu by'ukuri n'ubundi nge ntacyo mbije baravuga ngo uhiriye mu nzu ntahadapfunda imitwe ubwo rero babagerageza bagira abajyanama babe bundi muri Kongo nicyo kibica ndetse n'abayobozi babo rwose ubona ko batafite urwego rw'imitekerereze ruri hejuru bitewe nuko abantu bari muri guverinoma ya Kongo ntabwo hakabaye haba ibi bintu barebera cyangwa se babone ko uru rugamba rutagomba gukemukirwa mu masasu bakabaye bayoboka inzira y'ibiganiro gukomeza kugura intwaro nyinshi cyane zikaza gufatirwa
kwirirwa ku rugamba abasirikare bakomeje gupfa umunsi ku munsi abasiviri mukomeje kubibasira mubica ibi byose ntago ari wo mutsi w'ikibazo mu byukuri n'abandi benshi bagenda bagaragaza ko kurasana cyangwa kurwana na M23 ntabwo ari wo mutsi w'ikibazo wakabaye utanga amahoro arambye ahubwo bakabaye bayoboka inzira y'ibiganiro ariko ubwo mu gihe cyose banze nyine kumvira inzira y'ibiganiro twiteze ko nibaza ku isasu n'ubundi bazahana umwoto ku moto cyangwa se umuriro ku muriro kuko M23 ni do or die ntabyo gusubira inyuma barwana gupfa no gukira kuko barabizi ko bibeshye bakasubira inyuma cyangwa bagacika intege bakicwa na nabi cyane noneho bafashwe n'ingabo za Congo ubwo niyo mpamvu batagomba guhagarara na gato no kurwana nani stop yego no barabizi ko kurwana nani stop no kuko nago bifuza ko babahagarara kandi urugamba batangije bagomba kurusoza wanabonye ko bari kugenda bunguka abandi basirikare izindi mbaraga ndetse yewe abandi basore bari bakunda igihugu bakunda kurwanira amahoro bakunda nubundi umutekano w'igihugu bakunda abanyagihugu ariko bahemukiwe nubundi na FRDC bahemukiwe n'ubutegetsi bubi bwa FRDC bwa leta ya Tshisekedi nubundi ibi ngibi rero byaje ku garagazwa nubundi n'uyu naba basore nubundi bagiye bakorerwa ibintu bidasanzwe ibi bintu rero bikomeje kubera muri Republika Iharanira Demokarasi ya Congo ukiremo abo basore kugira ngo baze kubabona neza bamenye ukuri kwabo bamenye yewe no kuba bari kurwana urugamba ngo bishingiye kuki ibyo rero bigenda bigaragazwa nubundi na M23 muri aba basirikare bongewe ku rugamba aba basirikare rwose ba bano ba uri kubona bari kwitoza bano ba bona bafatanye aba basirikare rero barahemukiwe cyane kugira ngo bajye gutekereza kurwana urugamba wumva impamvu batasubira inyuma nk'uyu nguyu kubera ko imuheto muheto niho yaratuye niho bari batuye bishe se bamusanze aragiye inkaze mushikiwe nawe bamufata ku ngufu inzu yabo barayitwika imirima yabo barayijyana no kugeza kuri ubu n'ubundi fitwe nabo yari fitwe nabo nyine muheto yacitse byamana agera nubundi mu nkambi y'impunzi uyu musore yitwa muheto nawe ubwo niyo mpamvu mwumvishe mvuga muheto nyuma rero yaje kujya muri 23 wowe rero kugeza kuri ubu ngubu muri M23 bafashe nubundi muri rucuru bafatiyemo abo bakoze ibyo ibyo nubundi bitewe nuko yaramaze guhabwa imbunda yagiye muri 23 niho yahise ayoboka agenda rwose atazi ahari kujya bitewe nuko yaramaze guhemukirwa ahita yinjira muri M23 kugeza kuri ubu rero wazareno aba wazareno n'ubundi bamaze kuba bica umuryango we nawe yarabafashe bagenda bigamba n'ubundi ukuntu bagiye bica nyina abaturage bakomeye biziritse n'ubundi bari biziritse ibitambaro by'umutuku sekuru wa Tigre Noir yatongereye ngo ngaho mujye kurwanya M23 kugeza kuri ubu rero uyu musore afite icyo arwanira n'ubundi ntabwo yahagarara ibaze guhagarara n'ubundi umuryango we warashize nta kintu ari kuramira mu byukuri ngo ari igengesera ni gutyo rero waza umuzana ibintu by'imikino cyangwa se umubwira ngo gusubira inyuma hejuru y'abantu bamumariye umuryango buriya nawe afite inzika afite agahinda byibura ntabwo azatuza abavuga ati naho data cyangwa se umuryango wanjye uri mu ijuru nibabona ndi gukora nanjye ibikorwa byo gutabara abasigaye byibura bazavuga ati umwana wacu ntabwo yabaye ikigwari ubwo rero abasore ba M23 bari kuza muri iyi minsi ni abantu bafite impamvu ifatika abenshi agira ati kukurasa isasu ryabo n'ubundi nuko uba wanagize amahirwe iyo bakurasha isasu ryabo kuko isasu ryabo nyine iyo bakurasha ukaryumva ubugize amahirwe iyo batagufashe bakakurasa ukaryumva ubugize amahirwe ubundi ni mu mutwe niho barasa kandi M23 bahusha gake gashoboka ibi rero ni ibintu umuntu n'ubundi agenda yandika hirya no hino bagenda bagaragaza uyu mugabo rero ni umwe mu batanze ubuhamya abakongomani bavuga ikinyarwanda n'ubundi baba mu bwoko bw'abatutsi barababaye cyane baciwe iwabo babuze byose none ubu ngubu we wakibaza ngo barwanire iki ubwo rero ntekereza ko guhagarara
kwabo byo bizaba gake gashoboka ni na gahunda yo guhagarara baba bafite ariko nubundi birirwa yatanze ubutumwa tabirirwa basakuza ngo M23 ngo ntibaho cyangwa se ngo ni nyeshyamba bitege M23 kuko yabaziye nibwo butumwa yatanze ubwo urumva ko uyu muheto rero afite impamvu yo kuvuga ibi byose ndetse afite n'umujinya n'uburakari bwinshi abwo guhorera rwose umuryango we kandi babyitego rwose abawaza rendo bazahura n'uyu mugabo nibo bazumva uburemere bw'ibyo bakoze babarapfuye bamwe twavuga ko bamaze kugera nyine kuzimu kuko ntago bano bajya mu ijuru bano babaza rendo umuntu wakoze biriya noneho akanapfa kibirimo asinzi ko hari ikizere cyo kujya mu ijuru yazagira ahubwo nyine n'ubundi n'ugukomeza kujya n'ubundi gukorera ibikorwa byabo bibi kuzimu ubwo rero reka tugaruke n'ubundi mu bice bigiye bitandukanye nko mu bice bya Rwindi aho twabonye muri Kanyabayonga barimo barazana intwaro nyinshi cyane n'ubundi aka gace kakomeje kurya mu bwonko igihugu cya Kongo bitewe n'ibintu byafatiwe yo hafatiwe ibirombe byinshi cyane bya zahabu hafatirwa ikibuga cy'indege ubwo rero Kongo yanze gutuza bwana Edi yanze gutuza ikibona kano gace kakiri mu maboko y'intare za Sarambwe kubera ko bigaragara ko igihe cyose kakiri mu maboko y'intare za Sarambwe Kongo irimo irahomba ariko yari yanazaniye zino abantu bacancuro ba Black Hawks bari baje kugira ngo barinde bino birombe ariko bagiye gushiduka n'ubundi byamaze kwigarurirwa na M23 ubwo rero cyo bazaniwe gukora ntago bari kugikora rimba barazaniwe kurinda ibirombe bakaba barabibambuye urumva ko tayari amisiyo ya Black Hawks irimo irafeyiringa ubwo rero no kandi n'ejo wabonye ko barashe ibisasu byabo ku munsi w'ejo baturikije ibisasu byabo harimo na bya BM ubwo aba bahungu ba Eric Press guturuka muri Amerika y'Epfo ndetse no mu bice bitandukanye baje bafite uva confidence ko barwanye mu bihugu byinshi ngo sa Afghanistan mu bihugu bya Vietnam ariko nubundi bageze hano barababwira ati burya si buno uwo muhanganye ntabwo ari umu Vietnam nta nubwo ari uwo muri Afghanistan kandi turabibutsa ko naho mwahakubitiwe nahangaha rero nubundi turabasubira aba muri kurwana n'abatutsi b'abanyekongo nubundi bavukijwe amahirwe yabo ubwo rero gupfa kubatsinda ntekereza ko ntabwo byoroshye ubu Blackwater bashatse bakisubira iwabo hakiri kare batara bashatse rwose aba bahongo bamanika amaboko bakabwira umukuru wabo Eric Prince bakamubwira ati ayo wariye rwose ihangane uryayo kuko hano muri Congo ibyo twibwiraga siko bimeze turi guhangana wagira ngo duhanganye n'igisirikare cy'Uburusiya kivanze n'icy'Amerika yego nibyo koko bameze nk'aho bari guhangana n'ibisirikare bikomeye kandi koko nibyo abasirikare ba 23 n'abasirikare bakomeye ikindi naje kubamenya nuko muri sake naho hari kugerwa amajanja ingabo za M23 mu gace kegereye n'ubundi mugi wa Goma neza ijana ku ijana hari kugerwa amajanja mu masaha make nekereza ko mu masaha make rwose bashobora kuza gutungurwa no kuba M23 yaba yafashe sake mu gihe gito turaza kubibabwira n'ubundi hari n'ahandi hari kuvugwa imirwano turi buze kugarukaho n'ubundi mu masaha make cyane ari imbere ibi ngibi rero bikomeje kubera muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo tugenda twinjirayo neza ijana ku ijana tugenda tubibabwira ni ingabo za FARDC ziyongereye zabaye nyinshi muri aka gace n'ubundi muri Goma ariko mu by'ukuri zidafite akamaro kandi n'uyu munsi ngira ngo wabibonye ko abasirikare bacyuwe kare babasabye ko bataha kare abasirikare babasabye ko baryama kare bakaruhuka ku buryo kuri uyu munsi n'ubundi bakomeza kuza barakaye cyangwa se bafite imbaraga n'imyuka myinshi ihagije abiteguye n'ubundi kuza kuba bakora igisa no guhangana n'intare za Sarambwe bakomeje kugenda ubundi ni gute wavuga ngo watsinzwe uwo bita Tshisekedi yakuguriye igikoresho nka kiriya ugenda ubona kitandukanye Tshisekedi aba yakoze iyo bwabaga akabazanira za BM akabazanira indege za F-16 akabazanira amasuko yikuva kuri 25 za 35 nta kintu aba atakoze uyu mugabo intwaro ziremereye za Katyusha zirimo za RPG izirimo rwose za CMG Kalachnikov K-47 n'izindi zitandukanye ariko byarananiranye rwose intare za Sarambwe nabo bajya bicara abakongomani bakibaza ati ubundi bari abantu duhanganye n'abantu ki koko
ko bakomeje kutunanira turi ibisirikare birenga bingahe bakoresha irihe banga bakoresha intwaro nk'izo dukoresha bafite ubuhe buryo systeme z'imirwanire za ya M23 yarabananiye burundu burundu yego nibyo koko M23 yifite intwaro mu buryo budasanzwe ariko ubwo icyo nakubwira nuko kugeza kuri ubambiro igererewe abambiro yose iragererewe ishobora gufatwa mu gihe gito bagahita berekeza Nzuro na Keshero iyo ni imiji yose n'uduce bashaka kugira ngo babe bakigarurira mbere yuko bafata n'umundi umuji wa Goma harabandi bagiye batandukanye n'umundi bagiye banyura mu bice bya Rutoke aho ngaho muri Rutoke n'umundi ni bice bagiye banyuramo bagenda bazenguruka n'ubundi umuji wa Goma za Nyiragongo noneho bamaze kuba bahafata Kibati ahantu hagiye hatandukanye basigaje Rukoko na Munigi ubundi bakayahita berekeza mu muji wa Goma hafi ikibuga cy'indege niho bari kugenda abashaka n'ubundi mwarabibonye ko Rwerere havugiye amasasa adasanzwe M23 yagizenguruka mu buryo budasanzwe umuji wa Goma mu buryo butuje butagaragarira buri wese kugira ngo atazagira n'umwe ukoma mu gihe bazaba bafashe umuji wa Goma kugeza kuri ubu rero bitege ibintu bidasanzwe umuji wa Goma nuramukufashwe mu gihe gito n'ubundi gisigaye muri uyu muji wa rwose murasezwa bwa Kongo ibyo bakora byose ibyo FARDC yazana byose gahonda no gufata uyu muji nta gusubira inyuma nta gukangwa ngo ni intwaro ziri kuzanwa ngabasirikare nabandi bagiye batandukanye ku munsi wejo niho twabonaga abasirikare ba FARDC babuzwa gukomeza kuzerera muri uyu muji wa Goma bafite intwaro ariko nubundi kubera ubwoba byakomeje kugaragara ko banze ku iryo tegeko iyi ntwaro zo ntago bazerekeye bakomeje kuzerera bavuze ati sha ubwo nyishi za M23 ikantungura byagenda gute ko bankubita nyifite ntayiteretse hasi banyegereye ubwo baramutse banyitereye ntayifite byo byonyine n'umuturage uri hari akuntu yarakaye mu muji wa Goma ku munsi w'ejo mwarababonaga uburyo bakoraga imyigaragambyo muhuyu utayifite ntabwo wamucika kuko ntabwo wahura n'umuntu wiciye umuvandimwe wiciye umubyeyi akumenye isura gutya ngo umucike noneho nta ntwaro ufite biragoye biragoye ko wamucika kandi ni ibintu bigaragara muri wese y'imyigaragambyo bari kuko n'abahungu baba barakaye noneho mbwire ngo waza kuba ngo ubakiniraho uramutse utagize udafite intwaro ibintu bagukorera abaturage bari bari muri panda gari ku munsi w'ejo banabajyanye kubafunga ariko ndi baravuga ati twebwe ahubwo tugize amahirwe reka tunazenguruka ibice byinshi twabikoreraga hano hafi noneho muratujyanye muri panda gari reka nabwo tubimanike aho mutunyuza hose nabo babibone urumva ko abahungu bararakaye yego bararakaye mugahura nta ndwara aba ngaba rero baje gukubitirwa muri gereza ikiboko gihambaye nyirango waje kubibona sinzi niba turi buze kubasha kubibona tubitereke muri group ariko bakubiswa ikiboko mu buryo budasanzwe ntekereza ko ibi bintu niba bafite umutima nyine wo kubirwanya batazarekera n'ubundi batazahagarara mu kuba barwanya n'ubundi ubutegetsi bubi barifuza ko n'ubundi ahangaha avaho yo muyobozi n'ubundi meya w'uyu muji nanone ikindi gikomeye nuko kugeza amaginga ya ubuyobozi abayobozi batandukanye bakomeye muri Goma bagiye bahamagazwa n'ubundi bahamagajwe na Peter Kazadi dutegereje kureba iki inama ivuze ikihatse ariko ni inama y'igitaraganya inama idasanzwe inama yahamagajwe igitaraganya hutihuti rero na Peter Kazadi ishobora kuba igiye kwigirwamo bimwe mu bintu bikomeye cyane ndetse we twizere ko bari buze kureba ku byifuzo by'abaturage kurusha uko bireba ubwabo bitewe n'uko uyu muji wa Goma na Kivu y'Amajyaruguru nibyo bitumye iyi nama ihuruzwa igitaraganya ubwo rero nizere ko we Peter Kazadi uhamagaje abayobozi hutihuti ndetse n'abandi bayobozi bose muri buze kugira amasipiki muvuga ku mutekano ni wowe ingenzi kandi nizere ko abakabaye bareba uburyo bwo kukemura vuba na bwangu bidaciye mu masasu cyangwa se mu ntambara kuko birakomeza gushyira n'ubundi umutekano w'abaturage mu kangaratete aho kurwana n'ubundi bituma n'ubundi abasivili bakomeza kubikomerekeramo no kubipfiramo kandi tubona ko n'ubundi abasivili bagikomeje imyigaragambyo ntago mwakabaye mukemura iki kibazo mu gukubita abigaragambya kuko n'ubundi
murabona ko bano batipe bafite umutima ukomeye cyane byo kubakubica ntacyo babwiye. Twizere ko Peter Kazadi rero akora ibishoboka byose mu byo bateguye bakazanamo ikintu kijyanye no kuba bashaka amahoro bidaciye mu gukomeza kwihambira mu ntambara badashoboye. Yego, nibakomeze kwihambira mu ntambara badashoboye, basabe byibuze barebe ko bafashwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. N'abaturage bakomeje kugenda basaba leta yabo kuba yatanga gahenge yahaba umwanya n'ubundi ingabo za M23 mu butegetsi, cyangwa se bakagirana ibiganiro kugira ngo haboneke amahoro. N'abaturage bakomeje kugenda babisaba mu bice bitandukanye n'ubundi PAM ndetse na n'imiryango ifasha n'ubundi abatishoboye iri kugenda ifasha abagizweho ingaruka n'iyi ntambara iri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kandi bakomeje kugenda abanafasha bamwe mu bari mu nkambi zigiye zitandukanye n'ubundi ziri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, naba bandi bakanda kanda bisubireho barebe ko rwose igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gitekanye ko kitakira cyakira rwose baramutse babihaye agaciro igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kigatekana. Ariko mu by'ukuri tukibaza ati se ibi bizaba ryari, bizakorwa ryari, bazaha umwanya abazaha amahirwe n'ubundi M23 ryari, bazaha amahirwe ibiganiro ryari? Ibyo rero ni ibintu bigenda bigarukwaho na benshi. M23 rero hari amakuru angezeho mu kanya gato avuga ko n'ubundi izi ngabo za M23 hari abandi basirikare n'ubundi bavuye ibunagana baboherejwe n'ubundi ku rugamba, aboherejwe na General Sultani Makenga, baboherejwe n'ubundi mu gace ka Kibirizi kugira ngo baze kuba baharinda. M23 yongeye kuzana abandi basirikare n'ubundi ku rugamba. M23 rero yongeye kuzana abasirikare bashyashya, ubwo n'andi maraso mashya baba bazanye ku rugamba. Bano basore bafite umurava ndetse no kwitsanga gukomeye cyane, n'izindi mbaraga ziremereye cyane ziribuze gusayidira cyangwa gusapotinga M23 nk'uko tugenda tubibona n'ubundi isanzwe ikubita. Ubwo rero kuri uyu munsi biraza noneho kuba bigaragara ko izindi ntwaro nshyashya cyangwa se umubare w'abasirikare uza yongera ibitero biri bube, ndetse we abasirikare bashyashya baraza kuba rwose bafite inyota yo kuza kuba bakora mu muwazarendo w'abamariye imiryango. Icyo nabwira cy'uwitwa umuwazarendo, uwitwa umwe FARDC, imbonerakure ebe zifite ibibazo akuza guhura n'aba basore bakibuka bagifite umujinya n'uburakari w'ibyo bakorewe, baraza kubibatura rwose, baraza kuba babica uyu munsi. Nibibeshya akabimirwano bano basore bashya ibintu bari bubakorere, asinzi ko bafite umujinya. Ariko nawe ari wowe, nta kuntu umuntu yakumarira umuryango ngo nubona amahirwe nawe yo kumwihimuraho ngo murebere, ntago wamworohera rwose. Ariko ubwo ni nako nabonye muri mu bice bitandukanye bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Dusoza kugira ngo tuze kugaruka ku mirwano n'ubundi mu kanya gato mu kindi kiganiro, nuko muri Ben n'ubundi abanyeshuri bakuwe yobobere kizwa mu ntara ya Sayo kugira ngo babe batekanye kubitewe nuko Ben yatangiye kubamo imyigaragambyo nayo itangiye kongera kumera nka goma n'ubundi. Iyi Beni ikomeje nayo kugenda rwose ibamo imyigaragambyo, gusa si yonyine kuko ibice bigiye bitandukanye nabyo byatangiye kwadovutuye umuco w'abanyagoma rwose. Batangiye kubona ko hari icyo rwose M23 rwose haranira, batangiye kubona akarengane kari gukorerwa abaturage, ndetse uko bigenda byaguka ni nako hari kugaragara abandi bindi bice bigiye bitandukanye nabyo byatangiye kujya mu myigaragambyo. Ubwo rero intambara ishobora kuza kwaduka cyangwa se uko ibice bigenda biza ari byinshi cyane mu myigaragambyo, bishobora gushyira kuri pressure nyinshi cyane igihugu cya Kongo, bigatuma wenda hari cyakisubiraho kuko twagiye tubona inshuro nyinshi uwo bita Lawrence Kanyuka abwira abaturage muhaguruke namwe muzamure ijwi ryanyu, muhaguruke mwamagane ubu bwicanyi bubakorera kugira ngo murebe ko namwe mwakifasha munadufasha mu kugarura umutekano wanyu.
Yego nibyo koko ntekereza ko bwana Clovis twasa n'abasoreza ngaha twacumikira ngaha kugira ngo mukanye gato nubundi tubageze byinshi bitandukanye biri kuvugwa mu mirwano nubundi yo kuri uyu munsi. Reka rero twitegeka aba basore bashyashya bafite amaraso mashya baje gukora bimwe mu bintu biremere cyane. Ubwo rero reka ducumbikira aha ngaha baravuga ngo burya ngararekwa nashira. Nkushimire cyane wowe bwana Eddy. Yego wakoze cyane bwana Clovis. Ubwo tubibutse ko nubundi izimodoka za BMW zijyanywe muri Goma turaze tubabwira ibyazo ese ku rugamba ziraza gukoreshwa uyu munsi. Ubwo rero reka tugushimire ndetse dushimire n'abakunzi bacu. Ciao ciao.